Nagendeye igihe nagusigiye, nta n'ishyamba wamenye n'ikirahure, uba muzima. Wowe ntabwo Eh? wagira ibyago. Ibihe byago hano? Urabona ntari ngiye kubireba. Ndakubaza, maze iminota ingahe mvuye ahangaha? Maze iminota ingahe mvuye ahangaha ku buryo n'aka kanya nta n'ikintu na kimwe urashyiraho? Ceceka! Gaspari, Gaspari! Ceceka aho ngaho. Igihe rero nkubwira ko ngiye batayita Gasipari, je m'appelle Gitifu. Bite sha Gitifu? Wowe muri aka kanya ahangaha hose hano kwa Korobi ntabwo babizi ko banyita Gitifu. Nari Gitifu, wampamagara bikumvikana, ni igihe Gitifu. Ceceka aho ngaho. Igipangu. Gitifu. Umva nawe, ndashaka gufasha umwana koza bino byombi, uranyumvisha? Njyewe Gitifu mfate inuza amasahani tu. Gitifu, uyoboye harya ubu iyihe ntara? Ako kamaze mu, usibye wenda yuko wenda uri inzobe, uri mwiza tu, ariko umuntu akurebye uko nguko mu mutwe nta kirimo. Uramufasha koza ibyombo cyangwa? Wari waza kumfasha ku gipangu se? None se ahangaha ni ku gipangu uhagaze? None se ninde umamagaye? Va imbere rero, niba nta kintu ushoboye cyo gukora, va imbere. Mbanze mubwize ukuri, sibyo? Ntukampamagarire ubusa, mba ndi ku gipangu. Gaspari, Gaspari! Ndakwiyama, ntabwo banyita Gaspari, banyita Gitifu. Icyo witwa cyose, mva mu maso. Ongera kumpamagarira ubusa. Si urabona umwana w'umukobwa urimo guhohotera uku nguku? Subire. Gaspari! Ureka sha, mwese ko muri abakobwa, icyo mubwiye Gaspari! Agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru. Gaspari! Rata pole. Umunwa wawe niwo nzaho. Gaspari, va hano. Surebe. Gaspari! Ntacyo bitwaye. Wowe urarira iki? Ari igihe byose wazabyicuza ukabibona. Parika! Wowe urarira iki? Eh? Nta kintu ushoboye gukora na kimwe, eh? Tureke kuvuka ntazi uko usa, ntazi uko umeze, eh? Nta kintu ushoboye cyo gukora, ni ukwirirwa urira.